bigaragara ko yatsinzwe ibitego bitatu ariko uyu munsi ngeka ko bagiye kugenda bicare bibaza bagiye kugenda batekereze kandi wumva ko futuboro ari futuboro APR urabizi ukuntu yajyaga yumva ko idashobora gutsindwa ibitego bitatu ariko noneho si bitatu gusa ni bitatu gusa hanyuma Ndimbati turihuye wigeze kutubwira uti nta munsi ndaza kuri stade ku ekipe ya Rayon Sports itsindwa na APR na n'ubu ndacyabivuga igihe cyose gahunda iracyakomeza naje ku kibuga APR yakinnye na Rayon Sports APR nizi tege itsinzi ntizigera ibona amanota atatu ntabwo bishoboka hanyuma rero iki gikombe ntekereza ko n'ubundi icyo kibazo twarakikubajije ninde wagitura niki niye message w'abafana b'ikipe ya Rayon Sports bo abafana ba Rayon Sports cyo nababwira nuko noneho nababwira ngo ntabwo bazongera kurira ntabwo bazongera kurira ubuduze ikipe ufite abayobozi ufite umutoza ahubwo umuntu udafana umuntu udafana Rayon Sports ikintu yagakoze yavuga ati reka niyambure umwambaro w'indi kipe hanyuma mbindure ikipe ko shampiyona y'uyu mwaka muraje muyitege muri Rayon Ndimbati umuntu bita Joackim Ojera yitwaye neza muri uyu mukino n'abafana b'ikipe ya Rayon Sports bavugaga bati mu mureke tumuha amafaranga tugire gute ni umukino wabonye gute wowe wenda uba muri showbiz ariko na sport urayikunda muri rusange wakurikiranye witegereje match Joackim Ojera ntekereza ko no kugira ngo agaruke muri ekipe ndavuga ku bakinnyi bose muri rusange ariko Ojera we yitwaye neza cyane yitwaye neza cyane mu buryo n'abafana babyishimiye ndetse yakinnye umupira mwiza cyane nuko bivuga rero byari kuba bibabaje kuba atagaruka muri ekipe atangiye rero kwerekana umusaruro buriya umukinnyi mwiza ni ukugira ishyaka ishyaka ararifite kandi ndahamya nashidikanya ko azariko Ndimbati ubungubu aka kanya intsinzi yo irahari igihugu cyose bose birahari kwa Ndimbati se arateguye hameze neza Umureyo arateguye barasanga ikibyishi inyuma barasanga nyirabayazana barasanga garukurebe barasanga Ndimbati ibyo byose barabisanga birateguye ubu abareyo bose baze kwa Ndimbati wakoze cyane Ndimbati turakoze congratulations kabisa arakoze